Hello my guys. Ndakeka mumeze neza na utameze neza ibintu biraza guhinduka uraza kumera neza. Mwaye ikaze kuri Menya Studio. Reka dutangire tureba uburyo wakongera like za Facebook yawe. Nta kindi uraza urogingemo account yawe iri professional usanzwe ukoresha. Numara kuyirogingaho nurangiza urabona ko nk'ino foto ariyo yingiyi iri kuri account yitwa Nidamur. Nono uraza urabona ko ifite like 17 uze uyikopie, uraza uyikopie ukanda kuri tatu kandi copy. Numara gukanda copy urabona ko wabwiye ngo link copy successful. Nta kindi ugiye kugenda ukupe telefone yawe twamaje gukopia ya link tuzana muri Play Store tujye ahantu ho gusachinga ahantu turabona search dushyiremo niturangiza twandike DJ Laika nibutsa gukora subscribe nyamuneka kugira ngo video iyo yose ijyanye na telefone cyangwa ijyanye n'ibintu by'imbuga nkoranyambaga ye ibasha kuba yakugeraho ku gihe. Nta kindi urabona njyewe hano iri muri telefone namaje kuba na installa ndahita nkanda open nawe uramanza uyestare bitewe na connection zawe ufite niko ibasha kuba yahita ifunguka vuba. Nta kindi barahita bakugeza hano barahita baza imeze gutya urabona ko handitse ngo login with the Facebook ugura ngo urogingemo Facebook nta kindi uhanuye gushyiramo icyo bita fake account. Fake account ni iki rero? Ushobora kuba utakizi ndaza gufata video nyishyire muri description yigisha uburyo wakora fake account nimba uyifite hano birakirazira ushyiramo fake nani account iririyo usanzwe ukoresha hano ushyiramo fake account. Niyo mpamvu ndaza gufata video nkashyira muri description igaragaza uburyo ki washyiramo wakora fake account yawe. Nta kindi uraza uyirogingemo iyo fake account yawe nibutse nyamuneka ntushyiremo fake nani account yawe iririyo usanzwe ukoresha nuyishyiramo bishobora kuza kuba ibindi bibazo. Nta kindi urarangije umara gushyiramo username ya fake account cyangwa nimero za fake account uraza kandi hano handitse login. Nta kindi tugiye gukora login kuri ino application ibashe kuba yaduha like. Nta kindi urabona ko hano yamaje kuba yakwinjiramo turakora save urabona ko bari kutubwira ngo logging in the wait nagura ngo nyine weho urigiye kurogingaho itegere urindiye uraho kuba izatugira ngo welcome handi haranditse ngo login has exchange reaction. Nta kindi turaza dukanda exchange reaction ngo twatangiye ubwo nyine account yabaye kuba yamara kugera muri ino application. Nta kindi wibuke ko ari account dufite kwa kopi uraza uhitemo kano ka logo ka like nurangiza ugiye hano harimo umwanya ube washyiramo ya kopi twashyizemo none ugiye haranditse verification naho urabona ko atuye ngo duhitemo motocycle ngo ni moto babaye batubwira turaza twandana haranditse verification urabona ko hano batubwiye ngo byabaje muvi byakunze. Okay turahita dukanda submit dutegerezeho akanya gato turebe ngo Facebook ziraza zajeho cyangwa ntizizaho. Nta kindi weho rero kura subscribe mu gihe dutegereje ko igisubizo dushobora kuba twabona. Urakupa telefoni uze kuri Facebook yawe kandi subscribe like comment ubashe kuba tubwira n'ikintu twaza gukorera ho. Tchau.
nta kindi bivuge ko ya yanditwa copie turacyayifite turageza muri search pasting mo byanditwa dufite kugira ngo turebe ko like zabashije kuba zajyaho zakwiyongera urakanda ukore search utegerezeho akanya gato ya bitewe na connection ufite utegerezeho tuze turebe twase dufite like 10 na 7 zimaje kuba 28 ndakeka ko uri kubibona kuri ya foto ya foto ni ingiyi zimaje kuba 28 urabona ko ni ibintu bigaragara kadukore refresh tuze turebe ngo zaje cyangwa ziracyaza nta kindi weho urongera usubire muri application yawe wongere ukore exchange reaction ubwo nyine account yawe niko irabigenda iba public kumwe muzindi videos kuri kira ciao ciao.